ngazamakuru iri bujyemo impamvu yavuze ngo izinatangazamakuru ashakamo nari nayindi nuko adashaka kubaza gusesengwa nkuko nawe bamusesenguye ariko nago rwose abantu ko ari ubisesengwe oya yagiye akorwaho ariko nubone ariko nubone yakurekanze turebe nange sacingara ijya abona isegara wabonye tungiye kuri kamera yago TV show nago iri kugaragara nyine okay wabibonye nabibonye ibi bintu byagenze bite benshi bati birashoboka yuko yago ati nanone abahaters baba bamugenzeho bakamusibira YouTube channel cyangwa se abagambanyi najye mbona ari nabantu badati mukandi twabuze dusoma comment ariko abantu mwababaruziye ati yago neza neza muramushaka iki uyu muhungu w'Imana nabantu mwamuhaye none hagahenge aho bigeze ko mumaze kumurembya bundi ahita agaruka ati none abahanzi nabo baranyaga ahera kuri melody ahera kuri ba Bahati Makacha mwibi ndirimbo ibiki ibintu nk'ibyo uyu munsi rero yasohoye yasibye YouTube ye nanuga navuga ngo yayisibye nago nyine YouTube ye kuba yavuye abantu basobanukiye bya YouTube barabizi neza nuko ngo kugira ngo YouTube y'umuntu iyibuze gutya itariho bakagira private ni umuntu we kugiti cye wavuze tereka nkore suspension mbenye suspendinze nyinzayigaruraho nyuma y'igihe runaka nshaka sibyo igihe YouTube channel y'umuntu ivaho ni igihe hari igihe baguhereza link ugafungura akaba ati YouTube is terminated bitewe n'izindi mpamvu sibyo nuza kureba none aho hanukare impamvu inonoza channel yavuyo ya yago nujya kureba izindi channel za yago zindi uraza kureba urabona ubunda kenshi iyo bataminate inza YouTube imwe nindi bita bijyana none nituma kujya kuri icyo kintu ngo yago bamwibye cano ejo ndi tuzahita tugaruka ngo tuje ngo gukemura ngo ibibazo ngo nyine ngo urumva ngo yago yagaruye cano ngo ahita sora indirimbo tuhita tuva kuri step ya Dabiju nta kintu cyari kutwibagiza story na Dabiju atari ugukuraho cano abandi bati kubera iki hashize umunsi umwe umugabo we agaragaye yaba kwicano yawe ndetse no kuri cano yanjye abandi bati twabonye umugabo wa Dabiju asa kuvuga ndetse nagiye nsoma ku materi zitandukanye ku biganiro twakoze wabonye ko ari menshi bemeje koko uri yari umugabo we byanyabyo abamuzi cyangwa se abagiye bazi aba bantu ariko mu buryo bw'uko babyaranye umwana ndetse kuri ubu ngubu reka mvuge ngari ku mihanda yego bamwe bati rero birashoboka yuko uriya mugabo mu magambo agiye akoresha cyane yagiye akoresha amagambo akomeye ati azagira imana nge ntituzafacingane tube two yago yakuraho cyano ko kubera ko ngo no kubera ko ngo nyine ngo washobora kuyikura ahubwo yago ni umuntu uhora nuko ngo uhora uririra abantu runaka sibyo aka kanya nimba cyano yagivuyeho ashobora kwatereka nkuriho cyano none nitabaza abantu runaka ngira abantu baza kungirira muwe bamfashe ngo cyano yange yavuye mbone no kunaka icyo udufaranga twabana ko nimo mwarabibonye sho ni mwabonye ko yavuye muri libo rero kuba yaravuye muri libo abantu banavuze ko nyine yavuye muri libo ari gutitira iho bita jihad ni nabonye ari kwishima ati uwo bitabwa yavuye muri libo ngo nabwo nanzi ko nayo byamubaho urumva rero nago ariyo mpamvu nago impamvu ari ugutinya uriya mutipe aho ubu ngubu iyo usacinze cyane yago ku bantu bayifite ntayubona ariko ku muntu ufite link bitandukanye n'ibyo twabonaga mbere uvuga ngo mbere umuntu yabonaga ko iri babyita temporary terminated Gasaro TV bakunzi bacu turabasuhuje humerereye mu mpande zose zisi tubabwira ko tubakunda cyane mwebwe mureba ibiganiro byacu umunsi kundi n'ukuri murabingenzi kuri twe ibihe byose twakiriye umujene ukiri mutoya ngo niko ijya yiyitara banyita umuhungu wa mbere witonda ku isi ugendeye kuki ugendeye ku bikorwa ibyo ubundi bintu umuntu akora nibyo bimugaragaza tu Iyo witonda bibwirwa n'abandi ntago ubyibwira. Je n'Imana ibimbwira kuko abandi se nge mvugana n'abandi. Uvugana n'Imana ari umuhanuzi. Yo ya ntago ndi umuhanuzi pe. Sinovugira ejo. Ndaje abahanuzi ntago ari byanjye. Sinovugira ejo. Reka mvuge gahoro sha tumeze neza izuba ni danje. Ewana sha urabibona nawe. Urabibona kabisa uyu munsi ni umunsi mwiza cyane wabaye ibintu byinshi cyane byiza. Ibishimishije ndetse nibibabaje lendios le
Lend yours. Lend yours is on it. Ariko bana ya. Turi kuwa mbere, sibyo? Ubundi baheshe. Ubundi lendi ni kuwa mbere. Urumva? Turi kuwa mbere. Tuvuye muri weekend. Turi kuwa mbere tari umunsi wa mbere w'icyumweru akaba yari tariki ya mbere y'ukwezi kwa karindwi hakaba harabayeho ibintu byinshi bijya bitandukanye. Umunsi akaba hari no kuba ubukwe bwo bita DC Crema. N'ibindi bintu byinshi biri hano hanze cyane bitandukanye. Urebye nibyo. Yego. Tumwifurije urugo ruhire. Nubwo yanze kudutumira. Yaradutumiye bambi. Yaradutumiye. Ariko nyine hari utuntu twajemo nyine. Oye, yaradutumiye ngiye mvuye no muri doti. Uvuye. Okay, ni fresh cyane. Abonye ibyo bimeze bite? Shots was good. Najyaga mbona DC Crema aza kicara agasesengura. Nta kintu na kimwe yasigaga. Kaza kaba ngo ubukwe bwa runaka. Habuze ibi. Ariko urebe mubwe. Yavuze ngo natangazamakuru uri bugemo. Impamvu yavuze ngo natangazamakuru ashakamo. Nari na yindi. Nuko adashaka kubaza gusesengwa nkuko nawe bamusesenguye ariko ntabwo ari buze abantu ko ari bubisesengwe. Oya sha byari na byiza Frema byari byiza pe. Byari byiza. Bari bakeye bambaye neza basa neza ariko natwe abanyamakuru umuntu uravuga ngo nitujyane kamera ntibyatuma turakarira umuntu. Anagarakara ahubwo none. Kuki utagiyeyo none? Njye nagiyeyo kuri nzabibona. Oya tubwize ukuri kuki utagize utagiye mu bukwe bwa Crema ntago muziranye. Oya nagara kuvuga ngo kuba tutaziranye cyangwa iki urabizi njye nago ngo ndakutaha ubukwe mwana nago njye ndakujya mu hanyuma ubwo buzatahwa nandi nzajya mu bwanjye gusa ubwo nzakora nibwo nzajyamo niba ngombwa sinzanabukora ko mbona bikaze kandi ko mbona n'abasezeranye bari gukora ama divorce urumva atari ibibazo ntaho rutaba niko bavuga. Twikomereze Slim Jesus mu kanya gatoya nibwo mbonye inkuru y'incamugongo inkuru mbi ndetse n'inkuru yambabaje narika kuvuga ko n'abandi yababaje nibwo nakubajije uti ngibi nabibonye katugira icyo tubwira abanyarwanda ndi gufungura YouTube channel ya mugenzi wacu Nyarwaya Inosa abenshi bazi nka Yago afite umuyoboro wa YouTube channel yitwa Yago TV show. Yego yego urasacinga ukabona ibindi biganiro agiye akorwaho ariko ntubone ariko ntubone Yago rekanze turebe nange sacinga rijya bona isegara wabonye tungiye kuri kamera Yago TV show ntabwo iri kugaragara nyine. Okay. Wabibonye? Nabibonye. Ibi bintu byagenze bite benshi bati birashoboka yuko Yago ati nanone abahaters baba bamugenzeho bakamusibira YouTube channel cyangwa se abagambanyi najye mbona ari n'abantu badati mukandi twabuze dusoma comment ariko abantu mwababaruziye. Ati Yago neza neza muramushaka iki uyu muhungu w'Imana n'abantu ngamuhaye none hagahenge aho bigeze ko mumaze kumurembya. Ikintu nakubwira rero Yago numwe mu batwitse navuga babayeho mu Rwanda numwe mu basore bazi gutwika ku rwego rwo hejuru sibyo akaba hari abantu babaho Yago ubwo arivugira ngo baramwanga ko yivugira ngo baramwanga nawe abikubiramo agashaka uburyo noneho we ashaka kwikunda ku giti ariko mu kwikunda akangisha abantu abandi icyo nicyo kintu navuga sibyo kubera ko Yago ngendaza kuza bino biraza gutuma umuntu asubira muri za 2020 ari gutangira YouTube Yago arabonaga akoraga ibiganiro bikarebwa nk'izindi cano ukabona nta kintu bitwaye ariko nanone akahita avuga ati abandi banyamakuru baranyanga sinzi nimba abantu batangiye ibintu bya YouTube kera barabizi nusubize inyuma uraza kwibuka kera Yago ari kuvuga ngo sabengwa ngirira ishyari irena ngirira ishyari citabangirira ishyari ariko avuga urumva icyo gihe yagiye mu nyirugo yagende muri uwo mujyo w'abantu twica twumva ngo Yago baramwanga tukaza tujya kureba ibiganiro byo disreka tumufashe baramwanga sibyo aragenda arituriza abayigire mu muziki ejo bundi ahita agaruka ati none abahanzi nabo baranyaga ahera kuri melody ahera kuri ba Bahati Makacha mwibi ndirimbo ibiki ibintu nk'ibyo uyu munsi rero yasohoye yasibye YouTube nanuga navuga ngo yayisibye nago nyine YouTube kuba yavuyeho ngiye hano mfite link y'ikiganiro kiwe mfite link ngiyewe igaragaza ko reka nze ndebe nimba mfite ukuntu nayivuye nuko nyine hano nafite ukuntu nahereza abantu ariko urabona ko nufungura hano link urabona ko
ari video is private. Turebe. Reba hano. This video is private. Hey. Yeah. Abantu basobanukiye bya YouTube barabizi neza. Nuko ngo kugira ngo YouTube y'umuntu iyibuze gutya itariho bakagira private. Ni umuntu we kugitike wavuze tereka nkore suspension mbenye suspendinze nyinzayigaruraho nyuma y'igihe runaka nshaka, sibyo? Igihe YouTube channel y'umuntu ivaho ni igihe hari igihe bagohereza link ugafungura akaba ati YouTube is terminated bitende izindi mpamvu, sibyo? Nuza kureba none hano kare mpamvu inonoza channel yavuyo ya yago, nujya kureba izindi channel za yago zindi uraza kureba urabona ubunda kenshi iyo bataminate inza YouTube imwe n'indi bita bijyana iyo ari zilinkinze kuri email imwe n'ubwo nira icisha indirimbo nago twa kwa tukiyifite n'icyo ni kigaragaza ko ahubwo ubwe yayihidinze mu bushake bwiwe ahubwo atekanye hiding nimba ashaka kugira ngo abanyarwanda bagire icyo bavuga simbeze ukaba ushatse kuvuga ko yababikoze abishaka none yabikoze atabishaka kuko imyaka maze atari umuntu kiri gukinira kuri YouTube kandi none no kugira kuri iyo step yo kuvuga ngo reka mindinga YouTube ni step ya kure cyane ntabwo ari ibintu ngo ushaka kuba ngo kanze ngo ngoragoswe ngo kanzeho gato ngo bise byi hiding ni ibintu umuntu akora yabitekerejeho ya nyine ubwe yabipanze tu ukabona se byaterwa n'iki ko numuntu yarari gukora yarongiye akagaruka akarebwa bigaterwa n'iki kuba YouTube channel yayigira tikamvuge ngo ama videos yagira private yose iki kintu kiri kubitera se iyo abantu bavuga ngo yagafite depression abayifite sibyo aka kanya muri iminsi yago turi kumuvuga kuri uriya mukobwa noneho we ari kureba nimba turi kumuvuga ngo umukobwa ari kumwishyuza ari gushaka kuhita tuyobye twirengagize ibya dabijo uburyo basambanye n'ibiki byose tubyirengagize tujye ngo kuri channel yayo yago bamwibye channel none nituma kujya kuri icyo kintu ngo yago bamwibye channel ejo ndi tuzahita tugaruka ngo tuje ngo gukemura ngo ibibazo ngo nyine ngo urumva ngo yago yagaruye channel ngo ahita sora indirimbo tuhita tuva kuri step ya dabiju nta kintu cyari kutwibagiza story na dabiju atari ugukuraho channel abandi bati kubera iki hashize umunsi umwe umugabo we agaragaye yaba kwicano yawe ndetse no kuri cano yanje abandi bati twabonye umugabo wa Dabiju asa kuvuga ndetse nagiye soma ku materi zitandukanye ku bigano twakoze wabonye ko ari menshi bemeje koko uri yari umugabo we byanyabyo abamuzi cyangwa se abagiye bazi aba bantu ariko mu buryo bw'uko babyaranye umwana ndetse kuri ubu ngubu reka mvuge ngari ku mihanda yego bamwe bati rero birashoboka yuko uriya mugabo mu magambo agiye akoresha cyane yagiye akoresha amagambo akomeye ati azagira imana nge nituza facingane tube twahura amaso kuyanda ati kuko byarambabaje cyane nani bagiye kwambara linete ati tuze nani bagiye kwambara linete ngo tubigenze neze ari ukuntu gutya iyo uri kureba abantu muri linete uri kureba mu mafaranga narebaga abantu bakandeba dukomeze kigali ati ugomba maze gusanga abantu benshi urumva ibi ni ibintu abasore bose dufite amaso meza tuba tugomba kwirinda iyo ufite amaso meza wirinda kuyagaragaza kuri kamera kuko yagaragaje wazisanga ibiba kuri yago nawe bikuba kuko hano hanze hari abakobwa benshi biruga birukanka ku bantu bari kuri social media urumva rero ugomba gucingaho utuntu kurya umuntu arakorera nana kumenye iradufasha reka nikomereze twikomereze bamwe bati none ko umugabo we yaje ntashize umunsi umwe akoze icyo kiganiro ati na YouTube channel yago bari kuvuga bo ngo ko yavuye ati sivaho atahubwo ntiyaba yavuze ati niba uno mugabo yatangiye guhaguruka akaba atangiye gusa n'unyataka yerekana ko uwo babyaranye Dabiju ari njyewe wari waramwinjire turi gukundana ati bishoboke yuko hari izindi mbaraga runaka yakoresha cano yanjye ikavaho ati reka mbe nyikuriye uretse ko ngiye siko ndi kubyizera ukuntu bimeze uriya mugabo ntago afite ubwenge bwo gukuraho cano na yago ntago afite ubwoba bwo gutinya uriya mugabo sibyo kuko mu bintu bari gupfa harimo amafaranga ntago harimo cano ntago yago yakuraho cano ko kubera ko ngo nukubera ko ngo nyine ngo washobora kuyikura ahubwo yago ni umuntu uhora
nuko ngo uhora uririra abantu runaka sibyo aka kanya nimba cano yagivuyeho ashobora ko atereka nkureho cano none nitabaza abantu runaka ngira abantu baza kungirira imuhe bamfashe ngo cano yange yavuye mbone ruko nakishyura udufaranga twabana ko nimo mwarabibonye sho ni mwabonye ko yavuye muri libo rero kuba yaravuye muri libo abantu banavuze ko nyina yavuye muri libo ari gutitira iho bita jihad ni nabonye ari kwishima ati oya uwo bitabwa yavuye muri libo ngo naganze ko nayo byamubaho urumva rero nago ariyo mpamvu nago impamvu ari ugutinyura ya mutipe ahubwo we n'izindi tekinike ziza kubyaye n'ibyo kugumya kwereka abantu baranyanga nanye nshaka ko abantu nyine bankunda nk'abandi abandi bati nago tu kwabyumvisha uburyo ki kuri iyi saha avuye muri libu YouTube channel gata yikuraho bikaba se bishatse kuba ko ari libu yamutegetse gukuraho channel ye wajye ubisoma hari naba igiye byo nabibonye nabibonye cyane cyane kuri Instagram abantu bari kugenda bateraho du comment gutyo gusa nge naga ariko mbyizera nago byanashoboka nago byanashoboka kuko libweho iyo igutegetse rakugira ati rero kuraho iki kiganiro kiriki iyo ari kiganiro wakoze kita kandi yago nani kose yigeza akora mu bintu bijyanye na YouTube cye kiriya cano nimba yifatanyije na Dabijo nibwo bavuga ngo wenda yaramuriye babaye bayikuye kugyango babitekerezeho cyane ko binavuga ko undi Dabijo ngo ari umuntu wajya gumutera inkunga mu bikorwa byo bitandukanye yaba kumuhereza ama kumufasha nyere mu gushora kuri iri ya cano cyangwa n'indirimbo ze none se ko tuzi ko bamenyanye hagiye kinini cyane gishize yego tukibaza na mbere hose niba muteraga iyo nkunga nge nduva arimo ibisa no gusebanya oya ntago iyo kuri Dabijo kuri yago na Dabijo ara nago gusebanya kurimo ahubwo Dabijo ntago ari umuntu asaya kuko yirebye ntago ari umwana mubicu urumva ntago ari umukobwa wo kwangora musa ahubwo hari nuko nuvuga atashana hari biguserera guserana uri amwana ni byiza kurusha urumva story yo kuva yago ngo ari gupfa afite ibyo ari gupfa na Dabijo naho nahihure no kuvuga ngo afite icyo ari gupfa na mukobwa wigeze kwanga amuteyinda wawo ndi wa Ezek ni Ezek piharye wandi ateyinda ngo yagakavuga ko ateyinda ngo na producer Bob ni Ezek bi genuines okay no wangu rero urumva rero kuvuga ngo kuza kwanga ngo Dabijo urumva saba kuza abaniga bari hano hanze ukuntu bahita babona yagaruga ari umuntu urenze rero abona ari ibintu ari gukora nyina bari kubikana abizi nekeza ko ushobora no gusanga none nari ikibazo banafitanye none buritse gato mamagare umuntu umwe njyewe ibintu biri kugenda bivugwa ntago ariko njye ndi gukomeza mbyizera kuko sinekereza ko yaba umugabo w'uyu Dabijo ashobora kuba bigizemo uruhare ndetse yaba na Ribu bakomeje kugenda bamwe bavuga bati cyangwa Ribu yamubwiye gukuraho cano ntago ngiye nange ariko mbyizera reka nkubaze ubundi utarageraho we ni iki kintu cyashobora kibaho gishobora gutuma wakuraho cano yawe ukareka gukora ni iki kintu iki cereka mvuze ngo iki ariko niyo naba nahari nange gutanga urugero rutarirwo nange fuva ngo cyeka mvuze ngo wende ku kwezi simari ngo reka mbe nyigeze private ariko nabyo sibyo uko ibigomba kuba nyine ihari waramushyigikiye ngiye I'm not sure ko yayikuyeho none se ukurikije uburambo ufite muri YouTube ukurikije uko wabibonye bayikuyeho cyangwa bimeze bite ukurikije nimo umuntu afungura YouTube n'uzo kabona private urumva icyo ngicyo ni ikintu bita ubunebwe nimba utari gukora gumisha urekire ibintu wari kora cyangwa wiyeranga uburyo bushoboka bwose ugire ukora ariko ureke kuvangura kuraho cyane kuko hari abantu byicira amazina ejo ndi yakoze ikiganiro kuvuga nabi wa Melody n'abandi use hari nabanye mu mwandiko hari n'abandi bati cyangwa Bruce Melody hari nabaza basesengwa mukanyu uraza kubibona benshi barasesengura bati ngo bita Melody cyangwa 155 yakuyishijeho YouTube ngo yanuza yayago benshi cyane baza kubabona bavuga ngo YouTube channel yayago avuyeho kubera Melody kandi ugasanga naga biri inyuma nanubwo abyishe mu ahubwo we ari kubikora nyuma yo kavuze naba abantu ukumva ko nyine ibina akumva ko we kugiti cye ari buze gutuma abantu bumva ko ari umwana mwiza abantu baramwanga ariko nyuma yo kwereka ko abantu bamwanga biraza kurangira ahubwo atumye yangisha abantu abandi we mu nyungu ze ariko mu bihombo by'abandi shano kuri cyane nababaye reka mamagare pione ka Swiss kuko ntago aka kanya ibyo stream umbwiye nahita mbyizera ah kibazo ndumva mufite icyizere gikeya
Oya ntago ari iyo mpamvu. Ntago ari iyo mpamvu ahubwo ni ukugira ngo numve yuko ubusesenguzi bw'abantu ndumva ari kwivugiraho. Bimeze bite muhungu wanjye? Ndashima Nyagasani ari mu bintu n'abantu. N'abantu benshi. Abantu muri rusange bose. Umeze neza ariko? Eze fresh. Ni guhumeka ntacyo nshinje Uwiteka. Yarabikoze. Ndi mu kiganiro rero. Eh, turi mu kiganiro kumbe. Ntagira ngo mwibarize utubazo tubiri. Hari ikintu twabonye uyu munsi kitari kuvugwaho rumwe, ndagira nawe numva ubusesenguzi bwawe nimba buri buhure n'ubwa bamwe n'umutumirwa turi kumwe. Twabonye YouTube channel ya Yego TV show itariho, mbese urasacinga ntiyagira ikintu na kimwe ubona. Wowe biriya bintu babibona gute? Se baba bayisibye, byaba wowe mu busesenguzi bwawe urabibona gute? Cyane ko hari abari kuvuga bati abantu ni abagome, ni abarozi, ni abagambanyi, ni abanyeshyari, wowe urabibona gute? Mbere na mbere kugira ngo nibutse abantu ni abari inshuro ya kabiri bari kuri Yago. Inshuro ya mbere biba kuri Yago, murabizi uko byagenze, bishinjwa aba ba Filipita ko aribo babikoze. Nyuma y'ibyo ngibyo bikaza kurangira, ariko mbere icyo Yago iza kubura mbere wakambaga kuri linki bakakwereka ko hari strike nyinshi. Uvuze ko nyine ari umuntu wamuripotinze cyane, kandi iyo bakuripotinze kuri umuntu ashobora kuripotinga akoresheje amayimeri menshi kugira agusebye akoresheje ifoto ye wakoresheje n'urugero. Ubu ngubu iyo usacinze icyo Yago ku bantu bayifite ntayubona, ariko ku muntu ufite link bitandukanye n'ibyo twabonaga mbere. Uvuga ngo mbere umuntu yabonaga ko iri babyita temporary terminated. Apana permanent. Then ubu ngubu bari kukwereka ngo ukanze kuri video ko hari link nari mfite, barakwereka ngo this video is private. Bivuze ko video ari Yago wazigiriye TV. Nawe uhuje n'umutumirwa n'ibyo yavugaga, nawe ko ari byo yatubwiraga. Kuko ni ukuvuga ngo itari iyamutse yabaye terminated, bakwereka atari terminated. Niba ubungubu bakwereka ngo iri private, bivuze ko video ziri prive. Kandi ngo hari uburyo bwaje ku bantu bazi ibintu by'amacano cyane, na hari no kurocana yose umuntu ayigira private ikabura akayiburisha. Ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe, ahubwo ushobora kwibaza ngo niyihe mpamvu Yago ari gukora ibi ngibi. Aha nicyo nagiye kubaza rero. Turabizi ko buri muntu wese aba afite YouTube channel gukora kubera ubucuruzi. Yago niwe wakanga gucuruza cyangwa gukora inkuru akemera channel ye akayikuriraho? Hari ikintu rero mwirengagiza. Kuri Yago kenshi navuga ko sosa prusa ubuzima bwe buhariye umuziki kuruta itangazamakuru. Kandi muri business mu muziki kugira ngo ucuruze iperetingiro ryo kugira ngo umuziki wawe ucuruze cyangwa se uvugwe. Ndaguha ingero eshatu. Yago ajya gusohora indirimbo bwa mbere yagiranye ikibazo na Brenda Zekibi. Yago ajya kongera kugisohora gusohora indi ndirimbo n'ubundi Yago agiranye ikibazo bahaza amajwi ya Rita Pendo. Urabyibuka? Yago agiye gusohora indirimbo n'ubundi haje ibi ngibi, kuko afite indirimbo yitwa Inyenyeri yanjye igomba gusohoka vuba. Agiye gusohora indi ndirimbo yitwa Inyenyeri yanjye. Yago n'ubundi ajya gukorana indirimbo n'umujamamu na Nigeria wo muri Uganda bitwa Ketchup, nabwo hari ibindi byamuvuzweho. Bivuze ngo Yago azi business ku buryo ibintu byose abanza akabitegura. Kuri haza n'aba Brian n'aba Jihad, ibyo byose byose kandi biza bibanzirizwa n'indirimbo, kandi abikora abantu bitewe n'ibyo azi afitanye n'abantu. For example, ni ukuvuga ngo Yago akeneye amafaranga yo gucora mu muziki. Mbere na mbere ubungubu Yago wamushoreraga amafaranga kugira ngo akore umuziki yari The Vision. Sure. Ego niwe wamushoraga amafaranga. The Vision baratandukanye. Yago rero akeneye kugira agirirwe impuhwe, nagirirwa impuhwe yongera abona undi muntu umushorera amafaranga mu muziki, cyangwa se abanyarwanda mwongere umutere inkunga kuko mbere mwabimwamuteye inkunga.
uvuga muti turamukunda umwana wacu uri kugenda gutabara mwanga ibyo ngibyo nawe nibyo ashaka gusa umunyarwanda yaravuze ngo umwana murizi ntago ntakurwa urutozi Ha oni reka mvuge ngo kwisha mambo ndumva nta n'ikindi narenzaho nimba koko yaba yakwiyeho canoye sha byaba ari ibindi bindi reka nibareke kubabeshya ya cano niwe wayikuriyeho ba Filipita barazibuze ba papa cyangwa barazibuze ariko irayagoyo niwe wabyikoreye okay yaba bashuki atire babashu one ndumva nyuzwe pe ndanyuzwe rwose reka mitera nakureka ndeke kukukuramo amagambo menshi kuri iri zuba zarakoze cyane mitera nitahira urakoze cyane msaza ndumva bihuye nibyo umva reka dite tunataha kwisha mambo ndumva noneho nari nabyutse mbabaye nimba rewa yikuriyeho umusaza ndumva murumva ni wenyine wabyikoreye ni uzi ibyo arimo umva ko tunahuje kuri cyo kintu kugira ko ari ukugira ngo atirimo abantu ariko hari n'abamusupportinga bagacana yavuyeho ariko bamufashe abantu rero nibareke guhangayika nimba rewa bayikuriyeho abantu nibareke guhangayika ugaze impamvu yabyo ndumva twanataha umusaza sa murakoze cyane reka mbashimire dukomeze nakagaruka tugubwe neza yego Gasaro TV